Nanjye mbashimira mwebwe mwese mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. None tariki 11 Ukuboza turizihiza umutagatifu Damasus, yavukiye i Roma mu ntangiriro z'ikinyejana cya kane. Muri kumwe na Dusenge Gilbert, naho mu kanya. Damasus yari umusaseridoti muri Kiliziya y'Abaroma mu mwaka wa 355, igihe Mutagatifu Liberiyo yirukanwaga i Berida. Damasus yamukurikiye mu buhungiro, ariko nyuma asubira i Roma. Ku rupfu rwa Mutagatifu Liberiyo mu mwaka wa 366, yatorewe kuba umusimbura. Mutagatifu Damasus yatorewe kumusimbura afite imyaka 62. Yulizinusi agirira ishyari Damasus, dore ko uwo mwanya wo hejuru nawe yawushakaga, nuko aza kuza gutera kwigomeka kuri Mutagatifu Damasus i Roma. Haje gupfa abantu bagera ku 137. Nuko Papa Damasus ntabwo yahisemo kwitabaza ibirwanisho. Nuko umwami w'abami Valentiniyeri aza kuzana ibirwanisho kugira ngo amurwanirire. Yaje kohereza Mutagatifu Zenobius waje kuba umwepiskopi wa Florence i Constantinople mu mwaka wa 381, kugira ngo ahumurize abizera batotezwaga bikabije n'umwami w'abami Valens. Yategetse Mutagatifu Jerome gutegura Bibiliya y'Ikilatini ikwiye, kubera ko izwi ku izina rya Vulgate, maze ategeka ko zaburi iririmbwa uko bikwiye. Yongeye kubaka kandi arimbisha itorero rya Saint Lawrence, na n'ubu ryitwa Saint Lawrence i Damas. Yatumye amasoko yose ya Vatikani atemba. Yaje no kuzuza imva z'abatagatifu bashyinguwe aho ngaho. Mutagatifu Damasus ashimwa na Theodoreti, umuyobozi w'abaganga bazwi b'ubuntu bw'Imana. Yapfuye ku itariki 10 Ukuboza mu mwaka wa 384, ubwo yari afite imyaka hafi 80. Mu kinyejana cya 8, ibisigisigi bye byashyizwe mu Kiliziya Saint Lawrence i Damas. Usibye umutwe we wabitswe muri Bazilika ya Mutagatifu Petero. Yayoboye inama y'i Roma yo mu mwaka wa 382 igena urutonde cyangwa urutonde rwemewe rw'Ibyanditswe Byera. Mu gihe cyose cy'ubupapa, Mutagatifu Damasus yamaganye ubuyobe bukomeye muri Kiliziya kandi ashishikarizwa gukora Bibiliya ya Vulgate ashyigikiye Mutagatifu Jerome. Yafashije guhuza umubano hagati y'itorero rya Roma n'itorero rya Antiyokiya, anashishikariza kubaha abamaritiri. Mutagatifu Damasus udusabire. Mwari kumwe na Dusenge Gilbert. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Nawe utaha.